Kurahiye sinzakuvaho. Ayi wenda kurahiye sinzakuvaho. Mana we. Ndakurahiye sinzakuvaho. Yesu mwiza we ndakurahiye sinzakuvaho. O mana yanjye we ndakurahiye sinzakuvaho. Ayi we ndakurahiye sinzakuvaho. Ayi we sinzakuvaho. Mana yanjye we ndakurahiye sinzakuvaho. Uwera wacu we ndakurahiye sinzakuvaho. Mana ugira neza ndakurahiye sinzakuvaho. Ayi we ndakurahiye lele bone mone. Ayi we mana we ndakurahiye sinzakuvaho. Mana yacu we ndakurahiye sinzakuvaho. Ayiwe Kirisito ndakurahiye bone na ketaya fa. Ayiwe ndakurahiye sinzakuvaho. Mana yacu we. Ayayayayayaya. Ayiwe Yesu we ndakurahiye sinzakuvaho. Haba mu byago ndakurahiye sinzakuvaho. Haba mu ngorane ndakurahiye sinzakuvaho. Amakuba yaje ndakurahiye sinzakuvaho. Yesu wanje we ndakurahiye. Ela wala bone mone yasikita. Ndakurahiye sinzakuvaho. Ayiwe Yesu we ndakurahiye sinzakuvaho. Umwami wanje we ndakurahiye sinza. Rewile bone mone ya. Ayi ndakurahiye si. Ayiwe mutanga bugingo ndakurahiye sinzakuvaho. Wera wacu we ndakurahiye sinzakuvaho. Elewele bo. Ndakurahiye sinzakuvaho. Ayiwe uri imana nyamana we. Zalapo enaya zokita lavos enewe. Uri imana nyamana we. Iwe Yesu narakubonye uratabara we. Umwami wacu narakubonye uratabara we. Ayi gisunika we narakubonye uratabara we. Ayi mushorera narakubonye. Shimwa, himbazwa, fukamirwa, ririmbirwa, amahanga yose avuga imirimo n'ibitangaza. Tugushimiye ko waturinze ko turi amahoro. Nuhabwe icyubahiro, twagarutse kuri mikoro za ELAYO TV. Ubane natwe uganze imbaraga zawe tuzumve. Iki kiganiro kigirire umumaro uyu muntu ugiye kugita ko zivo siketayavo ugiye kugikurikirana imbaraga za Satani n'imikorere y'abadayimoni ibyatwibagiza n'ibitavuga Imana. Toka dayimoni mu izina rya Kristo Yesu turarevosta ketabo turacecekesheje imbaraga zawe n'umwuka wera bituyobora wera enekirevostavo mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Haleluya. Shalom, shalom. Ndabasuje mwese abakunzi ba ELAYO TV. Abantu bakiri bashya bakigera ku murongo wa ELAYO TV mutari mwakora subscribe. Subscribe muyikore tujye tubana. Uko dushize ibiganiro mujye muhita mubibona. Nama mfashwa. Ngo nuko nayishobora ndumva nayiheka. Ya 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 ndumva nayiheka. Ayayayayayaya Yesu ni mwiza araryoshye umuririmbyi umwe yararimbye ngo Yesu ni byose kandi umufite nacyo yabasha gukena. Haleluya humura Yesu ni wacu. Harakandi kantu nibutse we ngo abantu basize ibyabo bakagukurikira bimeze gute. Yesu yabasubije mu bwenge arababwira ati mukiri naha mwize umva nzabakubira inshuro ijana. Ikirenzeho nzabana ubugingo. Ubwo bugingo nibwo turi guharanira. Ujye wibaza ati aje none aha yantwara. Niba uzi ko atagutwara ikintu cyatuma lekitabo urusika rukugutandukanya nawe icyatuma atagutwara ukureho. Turi mu minsi yo kwezwa mukobwa we ezwa wa mugabo we ezwa umumaso umutayeri ahuri. Niba utameze neza umushumba umupasiteri umudiyako n'umunyamasengesho umuyobozi w'icyumba. Titire yose ufite umuhanzi ezwa rebone mone ya ketabo stavo. Imane baho mugisha ari twagarutse kuri ELAYO TV. Ibiganiro mukibibona mujye mubisharinga hose. Natwe twiyemeje uko Imane dushoboje kugenda tubaha ibiganiro
kandi ndabizi muzagenda muhungukira ibintu byinshi. Tugira umuryango w'abana b'Imana witwa Group Abanyamwuka. Group Abanyamwuka tumaze imyaka uyu nuwa kane dukora umurimo w'Imana, dukora ibiterane, intego zacu n'eshatu, kurebera hamwe icyatuma umuntu akura mu mwuka, kujya mu mahanga yose tukavuga ubutumwa ahantu hose mu Rwanda, bagiye badutumira tuvuga ubutumwa ahantu hatandukanye mu ntara kwa renye n'umujyi wa Kigali. Ndumva henshi twarahagiye tuvuga ubutumwa, kandi Imana yari yarabitubwiye. Ari giye muzumva rero Imana iri kutugurukisha n'indege no mu ndege niyo hirya twahageze. Ni umuryango mwiza w'abana b'Imana rero witwa Group Abanyamwuka. Ni njye Imana yahaye iyo vision yo gushinga uwo muryango wa Group Abanyamwuka. Rero abantu bashaka kujya muri Group Abanyamwuka munyandikire tubashiremo kuri wa Group WhatsApp. Haba ibihe byiza, hari n'akandi kantu tugiye kuzaya dukora ko gusengera kuri Zoom cyangwa Google Meet. Ibyo byose kuri Group Abanyamwuka tuhungukira byinshi by'umwuka. Intego eshatu nazivuze, kujya mu mahanga yose tukavuga ubutumwa, kurebera hamwe icyatuma umuntu akura mu buryo bwo mu mwuka, no gukorera hamwe bimwe mu bikorwa by'urukundo. Igikorwa dufite hafi cy'uruku repostavo kimwe n'abantu mwese mwagiye mwitanga, hari umuntu twigeze kubakira inzu kera tugitangira Group Abanyamwuka. Rero ubu naho hari igikorwa n'ibindi twakoze ibiterane, twakoze ibintu byinshi. Hari igikorwa turi kwitegura cyo kujya gusura abarwayi CHK. Hari ababa baje badafite udutenge, badafite iyo guhinduranya, tukabajyana agasabune uko Yesu azadushoboza. Iyo Group Abanyamwuka rero iberamo ibintu bya bindi nyine Imana ikunda n'ibishaka. Haba ijambo, haba n'ubuhanuzi, bwose burahabera, haba ibikorwa by'urukundo, byose turashyingira. Nta mukobwa uhagera ngo nako kanya Yesu ahita talaba. Hari Imana yumva, hari Imana ikora, iri gukora imirimo n'ibitangaza turi kugenda tuyibona mu buzima bwacu bwa buri munsi. Umuntu wifuza kuza tugafatanya umurimo w'Imana, unyandikire nimero yanjye hano ndayishira munsi, ndanayivuga: 0781 4 1 4 9 4 4 0781 4 1 4 4. Niyo ubundi ukanyandikira tukagushira mu muryango mwiza w'abana b'Imana Group Abanyamwuka. Masezerano Imana yo amaze kuyaga byusenge ugire kwizera. Mwe Imana yabwiye ibintu runaka muhumure, ubwo ibyo bintu mba mbyumvishe bibabije muhumure. Yesu araje ngo abigenze neza. Komeza uyizere, uyinambeho, nuje mu byaha, niwivange n'abanyamahanga, ukomeze talabo. Muri imbyaro aririmba ngo tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo. Hano ngenda nge iyo Yesu abishatse ndanahanura, ntabwo nkunda kuvuga ngo ndi umuhanuzi. Ujye ubimbonaho. Rero iyo hari ibintu bije ngeyo ndi kuri kamera, mvuga ko mwuka ari gushaka talabo. Ntabwo mvuga ibijyanye n'ubwenge bwanjye, n'ubwo nabyo atari bibi, ariko uko mwuka ari gushaka nibyo mba nshaka kuvuga. Tugiye kuganira ikiganiro kivuga ku bintu by'ubwami. Tugiye kuvuga ibintu by'ubwami. Hari isengesho riba muri Matayo ibice bitandatu umurongo wa 10 rivuga: Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze. Tugiye kuganira ku nzozi, dusobanure ku nzozi zivuga ku bintu by'ubwami, ubwami bwawe buze. Si tugiye gusobanura abantu barota umuryango wa His Excellence wabasuye perezida wacu nyine Paul Kagame, ukarota umuryango we wabasuye, ibyo biba bishatse kuvuga iki? Abantu bavuga ati nge narose umuryango wa perezida wacu nyine, cyangwa nawe perezida ahuri, nawe ushobora kuba warasuwe n'umuryango wa perezida w'i Burundi, wa Kongo, wa he, wa Tanzania, w'Ubushinwa ahuri. Kurota perezida narabisobanuye yuko ni abahagarariye Imana mu nzozi, si ni Imana da postavo yari ibintu runaka ari kuguha, ni Imana ibiri kubiguha. Rero kurota umuryango noneho wose wagusuye wa perezida His Excellency yaje, ukabona harimo First Lady yaje, n'abana bahanje Kagame bose baje, hajya ni aya ni bose baje, bose ukabona baje bose bivuga iki talabo enestavo? Ibyo biba bivuga iki? Kubona none ukabona His Excellency yaje, perezida wacu Paul Kagame,
ukabona Jeannette Kagame yaje Ange Kagame na baba sore umuryango wose mbesi wanyakubahwa wose wagusuye hari abantu baba bari kuvuga ati umva uziko yadusuye turi gusangira hari abantu bavuga ati twabonye baza tukabona ahantu baje baducungiye umutekano imana ibiri kubereka uburinzi bubariho buvuye ku mana hari abavuga ati twarose turi gusangira twarose twishima batwishimiye enemoza potaya cyari ku ibintu runaka bari kwiye bari kungira inama turi gusangira turi gusabana bivuga iki ubwami bw'Imana lo benefosi nibwo twavuze muri rya sengesho data wa twese uri mwijuru izina ryawe ryubaho ubwami muri gatandatu matayo 10 ubwami bwawe buze ubwami ni ubwami bw'Imana bubamo nderero ubwami bw'Imana bwo mwijuru niba buhari hari n'ubwami bw'inaha nibwo bwagusuye pastavo ubwami rero bwo mwijuru bamo Imana data n'umwana n'umwuka wera abakerubi n'abaserafi ibizima bine n'abakuru 24 mwabyumvishe inaha rero ubwami bw'inaha inaha nabwo n'ubwami icyo biba bivuze n'ubwami bw'Imana buba bwagusuye wabyumvishe Imana mbese iba yavuyeyo ewana n'ubwami bwayo bwagusuye le potavo ni nko gusurwa n'ubwami bw'Imana bukaza bukirebera yuri kumwe n'umuryango wa His Excellency cha perezida wacu cyangwa n'umuperezida hirya no hino bitewe n'aho uri umenye ko nu elele postavo wasuwe n'ubwami bw'ijuru ryose ryavuyeyo ryize wenda ryaje kureba ibibazo ufite ingorane amakuba harabo bubwira ati tuguhaye inzu harabo bubwira ati tuguhaye akazi tuguhaye amafaranga mugasangira bakavuga ati urakwishimiye bukagushiraho rebone mose bukaguha ibyo ushaka bukaguha akazi bukaguha bese ibintu bitandukanye bukaguha amatamwuka wera izo nzu zini nziza avuga ati haruwo wumva ari kuvuga ngo njye narose ndi kumwe ngo nanje Kagame undi ukumva ari kuvuga bitandukanye nyine nabonye umuhungu wahaye mbese ibintu bitandukanye n'ubwami bw'Imana rero Imana data Imana mwuka Imana mwuka Imana data Imana mwana Imana mwuka wera uba wasuwe n'ijuru talabo n'ijuru riba ryagusuye we ijuru rero aho ryageze nabwo ribisiga uko byari bimeze nibuke ubwami bw'Imana bwagera Yesu akiri nawo mwisi aho yabaga ageze n'ubwami bw'Imana bwabaga bwahageze agera ahantu hari Zakayo birangira abonye agakiza ahantu hose yageze ku mwana wa Yayiro hehe kwa Lazaro yapfuye Yesu yasigaga bige atanzi enekotabo igisubizo agera ku bukwe bw'ikana ko ndi kubona bitangiye kuba byinshi kandi nari nanshaka kuvuga duke mu bukwe ubwami bw'Imana hore bone mosi aho bwageze igisubizo kiraboneka nabwo busiga ibintu uko byari bimeze haboneka impinduka talabo surwa n'ubwami bw'Imana surwa n'ubwami bw'Imana kuko nabwo buzagusiga niba ufite akazi uri umushomeri urwaye ubwami bw'Imana yo uri kubona buragusiga utyo kadutange n'urugero ubwami bw'inaha muzarebe perezida wa repubulika yo yafashe urugendo akavuga ati suyiri amuhanga akagenda hakaba ikintu kimeze nk'igiterane abana muzare ikintu kibanziriza icyo kintu cyo kuhagera muzarebe gusurwa n'ubwami bw'Imana sha ayiwe Imana iba yaje we muzarebe ikintu kibanziriza ni isuku yo bamenya ati musaza araza ubwami bw'ele botaya vose ubwami burahagera ikintu kibaranga isuku abakeshuru barihezura imisatsi bagatega urugori bakayisokoza abasaza udukote bagakuraho bakamesa devo enemo umva ibihuru bihari bakabagaharura ibyo bivuga iki ubwami bw'Imana buza burya buza ahantu hejejwe hasa neza hatari imyanda hatari ibya urabizi wakuyemo inda warikinishije urabizi wagiye mu bapfumu uri umutinganyi urasomana ureba abapornografi urabeshya lewine ziko taya ziko stevo nemo sivo ubwami bw'Imana buzazute niyo buje ko bukubwira ati banza utunganye hano kugira tuzaze neza bira bintu mwari mwabona ahantu perezida ajya mugasanga hari umwanda we naho ahantu musaza agiye kujya bahakora isuku bakitegura bagakayangana rebone mose
nico bishatse kuvuga yuko ubwami bw'Imana kugira bukugendereye bugusure kuraho remone ya tokezavo kuraho ibintu byose bidafite umumaro ubwami bw'inaha bukahagera rero yo mugeze aho muhanga rero ugasanga agakecuru karahagurutse gasa neza nyine na bya bitenge ati kose president byagenze gute isambu yanjye ibiki umusaza aravuga ati meya arahari icyo kibazo terebone monstavo shaka ko uyu munsi kirara gikemutse itegeko ya ubwami bw'Imana bukore rebone moni ni itegeko nabyo kuvuga ngo turabyigaho nabyo kuvuga ngo byagenze gute nabindi bisobanura ubwami bw'Imana ba refus icyo buvuze buteraho kashe iyo niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo iyo ubwami buvuze biraba bwategeka bigakomera nabwo meya razamo ahita avuga ati ewana ikibazo gihita enefo kerevose gikemuka ako ka mwifurije gusurwa n'ubwami bw'Imana abantu mwese mu rutizunzuzi rero mujye mumenya icyo Imana iri kubabwira ariko ezwa rebo eneko tabosi kugira ubwami bw'Imana utazaza buri kukubwira ati ezwa ahubwo buzaze buri gukemura ibyo bibazo n'ibyo byifuzo n'ibyo byakunaniye n'ubwo burwayi nuko kutabyara ni rebone mosike tabo nibyo byose byagu ni wese fokerebo byagucanzu urakoze nyakubaha Imana kubwa ijambo ryawe urakoze kubwa iki kiganiro yekereshe mwuka wera reka nyakubaha Imana rebo stavo eneko tabo stavo abantu bumve bahinduke kandi kigirire umumaro ubwoko bwawe urakoze kwa abanyanatwe Kristo nuhabwa icyubahiro wera mu izina rya Kristo Yesu amen Imana ibahe umugisha turabakunda cyane abakunzi ba ELAYO ba ELAYO TV ukomeze musharinge ibiganiro biri hano kuri ELAYO TV abafite icyifuzo bashaka kudutera inkunga bashaka kudushyigikira mu buryo butandukanye bashaka kujya muri Group Abanyamwuka 0784144984 mukomeze musharinge ibiganiro biri hano Imana ibahe umugisha ndabakunda cyane Shalom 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 Amen.